ese ujya wiyumvisha uramutse uhagaze hejuru y'inyubako ndende yenda gukora ku bicu? Ku isi hose abenjeniyeri bagiye bubaka amazu ashobora kumvikana nk'aho adashoboka. Amwe agiye asumba n'imisozi igiye hegereye, andi akagenda agira amasanseri yihuta cyane kuruta n'imodoka zisanzwe. Rero uyu munsi turasaba kukubwira amazu 10 maremare ku isi kandi manini. Uramenya indeshyo yayo, ibihugu akomokamo, amafaranga yayo, mbese make ugiye kuyigura ayo wakwishyura, floors zigize n'ibindi byose utigeze umenya kuri aya mazu. Njye ndi iFabrics ikaze. Ku mwanya wa 10 turasanga inyubako yitwa City Tower. City Tower cyangwa se ukunda kwitwa China Zone iherereye mu Bushinwa mu mujyi wa Beijing. Iyi nyubako ndende kandi nziza ipima metero 528 z'ubuhagarike. Ibi ngibi bigira imwe mu ofisi yahambaye cyane kandi maremare hano ku isi. Tekereza nawe inyubako ifite floor 109 uvuye ku butaka ndetse n'izindi floor zigiye ziri munsi mu butaka. Kubaka iyi nzu byatwaye amafaranga trillion 5.3 by'amafaranga y'u Rwanda. Iyi nyubako yatangiye kubaka 2011 hanyuma irangira 2018. Ndetse kandi bitandukanye n'andi mazu ahambaye cyane kandi ayo ngayo maremare tumenyereye, City Tower yo ubundi yubatswe igenewe kuba hashyirwamo ama office agezweho uyu munsi gusa. Rero abantu benshi ibihumbi bakorera muri iyi nyubako bagashingamo ama office gusa. Kugira ngo mve kuntu iyi nyubako ari ndende, ubundi musanzwe City Tower cyangwa se Kigali City Tower dusanzwe tumenyereye hano mu Rwanda yo ipima metero 100 gusa. Ubwo bivuze ko iyi nyubako rero City Tower ari inshuro 5 za Kigali City Tower. Ndavuga mu burebure. Ubwo rero kugira ngo ubone inyubako ingana gutya byasaba gufata Kigali City Tower 5 zose ukazigerekeranya. Ku mwanya wa 9 turasanga inyubako yitwa Tianjin CTF Finance Center none iherereye mu Bushinwa. Iyi nyubako nayo ifite metero 530 z'ubuhagarike ndetse kandi ikaba ifite amafloor 98. Kuyubaka yo byasabye trillion 1.7 by'amafaranga y'u Rwanda. Tekereza nawe kuba wabona amahoteli adasanzwe, ama office adasanzwe, amapartment ahenze cyane, restaurant ndetse n'ahantu ho guhahira byose biri mu nzu imwe, ndetse kandi hari abantu bihumbi bari gukora ibikorwa bitandukanye mu nzu imwe. Bamwe barimo barakora aho ngaho, abandi baje kwasura, abandi bahaba, mbese muri make bitekereza nawe. Tekereza nawe inzu ikubye inshuro 5.3 Kigali City Tower. Bivuze ngo uramutse ufashe inyubako 5 kongeraho 1/3 cya City Tower zose ukazigerekeranya aribwo wabona inzu ireshya iki. Ku mwanya 8 naho turasanga inyubako yitwa Guangzhou CTF Finance Center iherereye mu Bushinwa mu mujyi wa Guangzhou. Iyi ngiyi ubundi ireshya niyo tumaje kuvuga kuko nayo ipima metero 530 z'uburebure kandi ikaba ifite floor 111. Ibi ngibi bituma haboneka umwanya munini wo kuba abantu bakoreramo. Kuyubaka byatwaye trillion 2.2 by'amafaranga y'u Rwanda. Naho mwe imbere habamo amahoteli, amapartment ahenze, ibiro bitandukanye, aho guhahira, amaresitora ameze neza ndetse n'ibindi. Ndetse kandi haba ama ascenseur cyangwa se elevators nyinshi kandi zikora neza ku muvuduko mwinshi kugira ngo zitware abagenzi zibavana ahantu hamwe zibajyana ahandi. Ndetse kandi inyubako yubatswe ku buryo yirinda imitingito minini ihambaye. Nkuko twabivuze haraguru, ubwo bivuze ngo ni inyubako ikubye inshuro 5.3 City Tower. Ku mwanya 7 turasanga inyubako yitwa One World Trade Center iherereye muri United States muri New York City. Iyi nyubako ipima metero 541.3. Ibi ngibi bikayigira inyubako ndende mu gice cy'uburengerazuba bw'isi. Iyi igira floor 104 uvuye ku butaka, ndetse kandi yuzuye 2014. Kugira ngo bubake iyi nzu byatwaye amafaranga trillion 4.8.
ahanini mu mafaranga y'u Rwanda. Ubundi iyi nyubako yubatswe bagendeye kugira ngo haberemo ama ofisi, gusa nk'umuntu waba ushaka kureba iyi nzu, hari igice abantu baje gusura bagira cyitwa One World Observatory. Ahangaha niho abantu bajyamo bakareba New York City hose uko imeze, kuko nyine baba bari hejuru birumvikana. Turamutse tuyigeranyije na Kigali City Tower ipima metero 100, ubwo bivuze ko iyi nyubako yaba yikubye inshuro 5.4 mu burebure. Ku mwanya gatandatu turasanga inyubako yitwa Lotte World Tower iherereye muri South Korea cyangwa se Korea y'Amajyepfo mu mujyi wa Seoul. Iyi nyubako ipima metero 555 z'uburebure, kandi ifite floor 123. Mu kuyubaka byatwaye trillion 3.9 by'amafaranga y'u Rwanda. Iyi nyubako yuzuye 2017, ndetse kandi ikaba ihuriyemo amapartment ahenze, amaofisi, amaduka, resitora ndetse n'amahoteli, ndetse n'ahantu ho kurebera umujyi wa Seoul. Kimwe mu bintu bitangaje biri muri iyi nyubako nicyo bita Seoul Sky Observation Deck, iherereye hafi ku gasongero, aho abantu bajyamo bakareba umujyi wa Seoul wose uko wakabaye. Iyi nyubako bayubatse ku buryo yirinda imitingito iyo ari yo yose, ntagire ikintu ihungabanyaho. Kandi ubwo nyine bitabyumvikana yuko iyi nyubako ikubye inshuro 5.5 Kigali City Tower. Ku mwanya gatanu turasanga inyubako yitwa Ping An Finance Center. Inyubako iherereye mu Bushinwa mu mujyi wa Shenzhen. Iyi nyubako ifite uburebure bwa metero 599, ndetse kandi ifite amafloor 115. Kugira ngo bayubake byatwaye trillion 2.5 by'amafaranga y'u Rwanda. Iyi nyubako yuzuye 2017. Iyi ifite ibice byinshi nk'amaofisi, ahantu habera inama, aho guhahira, ndetse n'ahantu ho kurebera ibintu byinshi bitatu umujyi wa Shenzhen. Inyubako ubundi bayubatse ku buryo yirinda imiyaga myinshi ishobora kuba yahura nayo, kuko umujyi wa Shenzhen ukunda guhura n'inkubi y'imiyaga myinshi ikunda kwitwa typhoons. Iyi ngiyi iri hafi kuba inshuro 6 ugereranyije na Kigali City Tower. Fata nawe Kigali City Tower 6 zigerekeranye, nibwo uraza kumva uburebure bw'iyi nyubako. Ku mwanya kane turasanga inyubako yitwa Mecca Royal Clock Tower, iherereye muri Saudi Arabia mu mujyi wa Mecca, cyangwa se bakunda kwita Mecca. Tekereza nawe inyubako ipima metero 601 z'uburebure, ndetse kandi ikaba ifite floor 120. Mu kugira ngo bubake iyi nyubako byabatwaye trillion 17 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi nyubako yubatswe 2004, hanyuma iza kuzura 2017. Bitandukanye n'izindi nyubako ziba zigenewe cyane ku maofisi, ubundi inyubako yagenewe kwakira abana ba miliyoni bagenda basura uyu mujyi wa Mecca cyangwa se Mecca buri mwaka iyo baje mu mutambagiro. Rero iyi nyubako ifite amahoteli, aho guhahira ndetse n'aho gusengera, amaresitora, ndetse n'ahantu abantu bari burare babandi baje mu mutambagiro. Ikindi kintu iyi nyubako ifite gihambaye kandi gitangaza abantu ni isaha yubatswe iri ku gasongero. Iyi saha ahantu henshi waba uri muri uyu mujyi, cyane cyane mu ntera ndende, ubashwa wabona iyi saha. Iyi nyubako nayo ni inshuro 6 ugereranyije na Kigali City Tower. Ku mwanya gatatu turasanga inyubako yitwa Shanghai Tower, iherereye mu mujyi wa Shanghai mu Bushinwa. Iyi nyubako ingana na metero 632, ndetse kandi ikaba ifite floor 128. Mu kuyubaka byatwaye trillion 3.2 by'amafaranga y'u Rwanda, ndetse kandi inyubako yaje kuzura mu 2015. Ibi ngibi bigira imwe mu nyubako, ndetse nayo nyubako ya mbere ndende mu Bushinwa. Uburyo yubatsemo biba byayirinda imiyaga ikomeye cyane cyane ihambaye, ndetse kandi uburyo yubatsemo bituma ikoreshwa ibikoresho bike cyane mu kuyubaka, gusa none bigatuma ikomera cyane. Muri iyi nyubako twanakwita umunara, hagiye harimo amahoteli, amaofisi, resitora, aho guhahira,
naho kurebera uyu mujyi wa Shanghai. Ndetse kandi bafite amaesanseri yihuta cyane ku buryo ashobora kuba yagenda ibirometero 70 mu isaha imwe. Iyi nyubako ikubye inshuro 6.3 mu burebure inyubako ya Kigali City Tower. Iyi ngiyi dufatiraho urugero mu nyubako ndende hano i Kigali. Ku mwanya wa kabiri turasanga inyubako yitwa Merdeka 118 cyangwa se Merdeka 118. Iyi ngiyi iherereye mu mujyi mukuru wa Malaysia witwa Kuala Lumpur. Ifite uburebure bwa metero 678.9. Ibi ngibi bigira inzu ya kabiri ndende ku isi. Ifite floor 118 ndetse kandi yuzuye 2023. Mu kuyubaka byatwaye amafaranga trillion 5 kandi ari mu manyarwanda. Inyubako ifitemo ama office, hoteli, aho kurara, restaurant ndetse no kurebera uyu mujyi wo muri Malaysia witwa Kuala Lumpur. Ndetse kandi ijambo ubundi Merdeka risobanura independence cyangwa se kwigenga mu kirimi cya Malay cyangwa se Malay. Ubwo bisobanuye ko rero iyi nyubako ikubye inshuro 6.8 hafi 7 iyi nyubako ya Kigali City Tower. Rero nyuma na nyuma ku mwanya wa mbere turasa kuhasanga inyubako yitwa Burj Khalifa cyangwa se Burj Khalifa bitewe no kubisoma. Iyi nyubako iba mu gihugu cya United Arab Emirates muri Dubai. Tekereza nawe inyubako ipima metero 828 mu burebure, hafi kilometero yose. Iyi nyubako yakomeje kuba inyubako ya mbere ndende ku isi kuva 2010. Ndetse kandi ifite floor zikoreshwa 163. Ndetse kandi akagira izindi floor zigenda ziyongeraho zikoreshwamo ibikoresho by'ikoranabuhanga ndetse n'ibindi bikoresho biraza gukoreshwa basana nk'inzu wenda. Kandi igitangaje mu kwibaka nabwo byatwaye amafaranga menshi ugereranyije n'izindi nyubako twavuze haruguru, kuko kuyubaka byatwaye trillion 1.9 by'amafaranga y'u Rwanda gusa, hafi trillion 2 gusa. Iyi nyubako kuyubaka byatangiye 2004 ndetse kandi byatwaye imyaka 6 kugira ngo bayubake. Nko mu zindi nyubako zose Burj Khalifa hagiye harimo inyubako nyinshi nk'amapartment, nk'ama-office, ama-restaurant, aho barebera umujyi wa Dubai. Ndetse kandi na hoteli izwi cyane yitwa Alman Hotel yifitemo amafloor menshi. Iyi nyubako kandi irimo ibyumba byinshi ndetse no kurara 1000 hari birenga, ndetse ibyumba by'amahoteli birenga 100. Kandi kimwe mu bindi bintu bituma iyi nyubako ikurura abantu benshi ni agasengero kayo kitwa At the Top. N'ubundi abashyitsi benshi bakunda kujyamo kugira ngo bari mu mujyi wa Dubai bari hejuru. Ndetse kandi na buriya buryo yubatsemo bikaba byayifasha kuba yakwirinda imiyaga ihambaye. Nawe tekereza inyubako ikubye inshuro 8.3 inyubako ya Kigali City Tower. Fata Kigali City Tower nawe ukuntu yiza ari ndende, ufate 8 wongeho n'akandi gace gatoya kayo, hanyuma uzigerekeranye nawe bw'iburyo Burj Khalifa ireshyamo.